Ndagusuje wowe ukurikiranye Fofo TV Show muri kano kanya. Nizere ko umeze neza, Mwami Imana akurinze. Mbwira nawe utameze neza, ihangane. Uyu munsi bishobora kuba bitameze neza, ariko ejo bikagenda neza. Ahari kurira kwararira umuntu nijoro, bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Nimwihangane rero, mbazaniye igitenge. Nje kukwereka uburyo watega igitenge, uburyo bwiza bwakorohera, ukajya nawe ugenda uvuga ati: "Nteze neza, ndabyumva rwose." Mumeze gute inshuti z'ubwiza, inshuti zanjye, mumeze gute? Nizere ko Mwami abarinze. Tugiye gufata iki gitenge cyacu. Muzi kubibona uko nguko, muraba mubibona ko ngiye kugenda nkishinga. Tugenda dufata amafaranga. Ni uburyo bwiza bwagufasha nawe aho uri kubibona, muri kubireba. Uyu munsi kameramani wanjye ntawe uhari, ariko uko byagenda kose mba ngomba kubaha videwo nkiyaranja. Uri kureba ukuntu ndi kugenda nzinga ya marinda, udasobwa, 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 ugasanga iyi moderi iragucitse kandi ni nshyashya kuri Fofo TV Show. Ntabwo nabizamura ngo mbikorere ku mutwe, nkunda kubikorera ahantu ku meza cyangwa n'uku ku kibero. Ndi bugende nihutishamo kugira ngo bitazabatindira, ariko ndi kubona ko mwagiye mubona ukuntu ndi kugenda negeranya aya madinda, nyegeranya yegeranya no hirya kugira ngo aze kuba agerekanyije neza. Kandi igitambaro kiba gifite moderi nziza ikuryoheye ku mutwe. Ndibuze kugerageza umuntu ari buyeditinge agende yihutisha, kuko tugeze mu minota 3 ntarasoza amarinda. Utari buyabone neza azambwira nsubiremo kugira muzagende mubibona neza. No gusubiramo ukegeranya, ntugende usigamo umwanya munini. Oya, usizemo umwanya munini ntabwo aya marinda yaza kuryoha. Ndaje ndayabereka, ndaje nyabereke uko nayagenjeje. Dore ngayo uko agerekeranye. Ukayashyira ku mutwe kigerekanyije, kangire kamera kugira ngo nsiko harimo amabara menshi urayabona ra? Ariko nyine aya marinda atuma igitambaro kigira gute, gihagarara neza. Igitambaro cyacu gihagarara neza. Noneho ya marinda yacu turayakomeza ahangaha, ho turagenda tuyegeranya gutya gutya, sibyo? Kugira ngo aze kuba na hariya ahagaze. Ugomba kuyegeranya ku buryo uri buze kuyabona ahagaze, ukayacisha kuri aya neza. Ukayacishaho hano neza. Akareka mbe nkaretse gutya, nkifashishe. Ubonye ko nkagobekeye hanaga, urabona ko ubibona. Ya madinda yacu araza yungikanya n'aya, biraza kugaragara pe, nubwo ari mu gitenge cy'amabara menshi. Ugenda ukurura amarinda, urabona ko naho agenda yegeranya. Hari amwe twatangiye dushyira ku kibero, hari n'aya ngaya tuba tugiye kuzamura ku mutwe, kuzamuriraho hano nyine turayazana. Noneho mpite ntunganya aka ngaka, aka karasa nk'agaca inyuma ho gake. Noneho aya yandi n'ayaciyeho, ariko ubonye ko hari akantu nshishije inyuma, nako ndakazana hano kuri aya marinda, aka nkacisha inyuma y'aha ariho nkagobekera, umva ko bikomeye. Ni intego itagoye, bitewe n'uko intego z'amarinda nyine zo zijya zigorana. Aha ngaha kakandi wacishije inyuma ugerageza kukagira. Noneho nabwiye ko izino nimero atari ngombwa ko zigaragara. Noneho aha ya yandi nayo ugenda ubigobeka, n'aha ngaha ukagobeka, ku buryo ubundi iba imeze nk'ingofero. Dore ya marinda ngaye muri kamera ntabwo ari kugaragara we, muri kamera ntari kugaragara, ariko ubona ko nyine ku mutwe, inshuti yanjye, ku mutwe igitambaro kiba cyegutse kitakuryamyeho, kiba kitakuryamyeho, noneho gifite ukuntu kimeze nk'ingofero, biryoshye. Wawu, maze nkwereke n'inyuma, inshuti yanjye, uri kubona n'inyuma bifite ukuntu bimeze gutya. Iyi ntego ndayigushimiye pe, ni nziza, ni nziza cyane. Uretse ningura baze, kuko utubaze mfite dufite udutambaro dutoya, nzabitegamo, sibyo, mbibereke kuntu aba mu ibara rimwe nyine bigaragara cyane. Noneho ufata n'uyu murimbo, murabizi ko none iyo ari kuri baze uyu murimbo uba ugaragaraho neza cyane, biryoshye. Wawu, urabona bimeze gute? Ngaho andika muri komenti utubwire, urabona intego yacu imeze ite? Ndabashimiye abantu mwakurikiranye Fofo TV Show mu gutega kino gitenge. Urabona ko ari ibintu byiza, wajyaga ubibonana abantu ukibaza ati se baba babiteze gute? Nta kundi, ni uku nguku ugenda ushyiramo amarinda. Noneho cyo iyo ucyegetse gutya gihita kimera gutya nyine, ukabona ko kitaryamye ku mutwe. Ndabashimiye rero abantu mwakurikiranye, nsaba utarakora subscribe nakore subscribe, mukore share, like na comment, kugira tujye tubana mu biganiro by'ubwenge tugira hano kuri Fofo TV Show. Ndabashimiye rero, mugire ibihe byiza.